Soje nanone ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari igihe umuntu akuzengereza, murabona nk'abantu bakunze guhora mu nkiko baburana. Uyu munsi bakujyanye muri urukiko, bakureza ibi ngibi, ejo bakureza ibi. Mbese ubuzima bwabo agahera muri urwo nguru rw'akarinda, agira n'umusatsi wa kabiri akiba mu nkiko. N'abantu bahora bakuzanaho ibibazo, buri munsi bahora bakurega, sinzi ngo wakoze ibi, sinzi ngo wabimye ibi. Mbese ubuzima bwabo bukaba ari ubwo mu nkiko gusa. Kandi bene bano bantu babaho, na bene bano bantu bateza ibibazo babaho cyane, ugasanga umutungo wawumariye mu nkiko. Mbese ibi bitishyuwe urajya mu nkiko, ibiki n'ibiki urajya mu nkiko. Ntago ibintu by'amakimbirane cyangwa se by'amatiku byabaye birangirizwa hagati y'abantu oya, ahubwo bahita bakujyana mu nkiko. Niba rero hari ufite ikibazo nk'iki ngiki, kandi nzi neza yuko kirabangama, kibuza amahoro, haba yo mu mutima, haba no n'inyuma, ubona umuntu adakeye aba yibaza, ariko se navukiye kuruha, navukiye kujya mpora siragizwa, si ubundi nzaruhuka ryari? Niba rero ari uko bimeze, nagira ngo mbarangire ikintu mwakoresha. Hari igihe bene bino bintu aba ari na karande cyangwa se yari karande hafi 85%, hakaba hari umuntu wo mu muryango wapfuye gutyo, egoko nawe bikakuziraho neza neza ukaba mu buzima nk'ubwo yabaye. Mu karande zibaho, ariko kandi mu ijuru hari Imana. Niba ufite ikibazo kimeze gutya, sanga Imana, cengera. Hahandi abantu bari kukwibazaho, we cengera, ujye kubaza Imana, ubwire Imana, si nkora iki noneho? Ariko kandi reka mbarangire umuti. Ari nka nijoro, murabizi amasaha yo kujya kuryama, abandi bajya kuryama. Niba hari igiti kiri hafi aho ngaho, wenda nko mu rugo, ufite nk'ibiti biri mu rugo, uyu muti ni ukwigora, uyu muti bisaba kwigoma. Niba gihari rero, abandi urabareka bakajya kuryama, ariko ntugire umuntu ubibwira. Ukora ku buryo nta wumenya kuri hanze, ukagenda ukarara munsi y'igiti kiri aho hafi, ariko ahantu hari umutekano. Urumva ntabwo wajya kurara mu ishyamba hanyuma ibisimba bize kukurya ngo wagiye gukora umuti. Oya, nubwo umuntu yaba arushye cyangwa aremerewe afite ibibazo bimurenze, kubikemura ntabwo ari ukubikemura umuntu ahubutse cyangwa atabanje gutekereza. Ubundi utekereze ku kintu ugiye gukora, uvuga uti se kino kintu ubundi nanashyize mu nyurabwenge nicyo ngomba kugikora cyangwa si ngomba kugikora? Ese niba ngiye kugikora, ngiye kugikorera hehe? Wikora ikintu kigukiza ikibazo ufite, uteza ikindi kiremereye, ngo wikize ibyo umaranye igihe, ugiye guteza ibindi bintu biremereye, ugiye guteza n'abantu ibibazo, ugasanga ugiye nk'ahantu ikibazo ukajya mu bitaro cyangwa bikagenda ukundi. Reba igiti cy'ahantu hari umutuzo, umutekano, nko mu rugo, cyane cyane mu rugo, ahantu nk'abantu bafite ubusitani. Kandi ibiti witereye wowe ubwawe, pana bya biti tubona mu gipangu byaratewe na ba nyir'igipangu, ntabwo ubuzi ibyo babitereye. Urare munsi y'icyo giti, si ngombwa ko bucya, ushobora no kuharara amasaha, ushobora no kuharyama amasaha nkangahe, ntabwo ari ngombwa ngo ijoro ririnde ricya. Oya, byanze bikunze wambara imyenda igufubitse, imibu ntikurye, ukaniyorosa, ubifata nk'aho uri kuruhura mu bwonko. Ubundi ka kayaga ka nijoro kakaza kahagusanga, ariko uri gusengera mu mutima. Ntabwo mbabwiye ngo mujye hari amusenge, uharare gusa birahagije, nyine uharyame gusa, ntabwo ari ngombwa nk'uko nabibabwiye ko harara ijoro rikarinda ricya. Oya, noneho buke mu gitondo, bibaye byiza ashobora kuhajya mu masaha nk'atatu yaburaga kugira ngo ijoro rike, ukabanza ukaryamaho mu rugo, noneho hari ukagenda ukaryama. Ni nk'aya masaha ubundi abantu babyuka mu gicuku bagiye gusenga, nta bintu biba bikaze biri aho ngaho. Hanyuma ejo mu gitondo, nshuti yanjye, bya bindi baguhozaga mu bibazo, ntumenye ukuntu bigiye. Kino kintu icyo bishatse kuvuga, iyo ufite wenda nk'umuntu mutabyumva kimwe avuga atumva,
akubita agatoki ku kandi ejo ndamujyana mu rukiko ejo ndamujyana mu rukiko iryo joro waraye munsi ya cya giti we ubugari kugira ibyo akora kugira ngo ejo hazagire umuntu kujyana muri bya bibazo we waraye hahandi ntago bishobora kugufata nuko ngo abyohereza nkaho uryamye hahandi yarasanzwe azi kuryama cyane ko bene bino bintu bikorwa n'umuntu w'ukuzi iyo agize icyo akora rero we waryamye hahandi wakoze inverse wagiye munsi ya cya giti bifata ubusa ibyo akoze byose bifata ubusa nta muntu uzagusubiza muri biriya bibazo mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.